iyi si dutuyemo irimo amayobera. Jya ubibabwira, nitwa Ndyamanzindutse Sipiriyani, uvuka mu karere ka Musanze, umudugudu wa Rwenturo. Ndi umugabo ufite umugore n'abana 7 b'abakobwa, kandi nkaba nifuza kubyara umuhungu. Se ninjye utabyara umuhungu cyangwa se n'umugore wanjye umbeshya? Aha, ntawarubara. Uru rugendo mubona ndimo gukora, ngiye kureba abakurambere b'iwacu, aribo basogokuruza, ba nyogokuruza ndetse n'abasogokuru, kugira ngo nabo ngire icyo mbabaza kuri ubu buzima mbayemo. Urabona nabigenza nteko, none urabona uzabivamo. ahubwo reka ngo tere inkuru. Ariko mama uzasinze kwizangwa amahoro. Ubu muri iyi minsi mubishye ko ntwite, kandi ntwite umuhungu. Ye, nuko urahangara ubeshya umugabo wawe kutwite. Gira aho tumuhungu Nabimenye ubwo uzamukira. Sinari kubigenza gute? Kwirwa sakuza ngo umuhungu nari gukora iki kindi? Nuko uramubeshya ngo uratwite Cyane. Namenya kudatwite uzamukira. Kumva nkubwire. Situri inshuti njye nawe. Yego. Wambabariye ukanteza umugabo wawe, nkareba ko yantera inda y'umuhungu. Ego mani ishobora byose. Umugabo baramutiza ye muko. Umugabo baramutiza mu by'ukuri ko abonye aho batiza umugabo. Umugabo ntago bamusangira, ntago nsangira umugabo rwose. Umugabo ntabwo bamutiza. Oya. Urakaye. Oya umugabo ntago bamutiza. Umugabo ntabwo bamutiza. Nagira ngo nkumve nareho niganirira. Ubundi si ibyo bintu wamugana. Oya. Nuko niganirira. Oya. Rega mama, ibyo mwavuze byose nabyumvise. Aranda. Ntasoni. Uranyekanga sa wikanga. Ubu nafata umwase mu maso nkayakubita mu mutwe ubundi narangiza amaso agaturumbuka. Ntasoni. Ubu ndaza mu rugo naza nkashaka umugore nkamubura kumbe waje kuvumbaguza. Si wambwiye ngo mubanye neza. Umva mada. Uko banye n'umugabo negeze mbyinjiramo. Niyo nakorera utakwinjira mu buzima bwanjye n'umugore wanjye. Urumva? N'ubundi rega tubanye neza. Ahubwo ubu nagatama yasomye. We agatama wakangure. Papa Ivo. Baba we. Papa Ivo nyabuna curuza. Ndavuze ngo gezaho. Wumva sazagira ubu ushaka kugira ngo ukuririze. Umva wa mugore we. Ndagira ngo nkubwire ko ubu ntakitwa Papa Ivona, ahubwo ubu nitwa Papa Eric. Uri mu nda ntwitiye. Urumva? Umwana wanjye ntwitiye w'umuhungu ni wowe witwa Eric. Umuntu uzongera kunyita Papa Ivona. Ariko ubundi reka nkubaza, usibye kuza kuvumbaguzwa cyangwa kuza mu bujajwa ntazi iyo buva niyo buke. Nk'ubu uramutse ugiye ugatsitara umwana wanjye ukamukubita hasi ndikavamo, wambwira ngo iki? Ariko se kuvumba si umuco. Ariko umuco wa hey, baramutse ugiye kuvumba bakamuroga bakandogera umwana, wamusobanura ngo iki? Ngo shote cyangwa ndavuze ngo cyo mu rugo, ndavuze ngo bahaga mama rusa reka ngenda uri mutwara arangene kure mukaba mwirwa muri shishishushu mu buntu bw'ubugambo butampaye agaciro kumwe tukango dufite abagore basiga mu wacha hanga ibintu uzongera gukora ukaza ugenda waje umenya ko mutwaye n'umubyeyi utwite. ese mwari mwadusuye Mwiriwe. Mukomere. Ariko se Ndyamanzindu ubu ngushakiye ahantu hose nakubuze. Arabakira bambuze. Sinakubwiye ko yumvuye hari abakira baza bakashaka bakambura. Umva se ejo sinaranguye, uyu munsi sinaranguye kubera amavide yanjye wajyanye. Aya. Amavide 6 wakuye kuri kontwaro yatwayemo inzoga. Ndakareka. 6 se naringiye kukozesha ubukwe. Ariko hari vide mperuka kwinjiza hanga. Umva Papa Ivo, icyo ngubwiye cyo. Nta mavide yanjye nigira kurangura n'abakiriya barantegereje. Ukigera aho ngaho. Ibyo kwa ngo Papa Ivo ibyo ngibyo biheruka kera, uheruka inzira muke. Ntuzongera ahubwo n'undi muzi. Ubu sigaye nitwa Papa Eric. Papa Eric. Kuva ryari? Ubu se ntagiye kuvukura ntabwo mubona. Ibyo ntibindeba. Ariko none se bikuru bane. Amavide umva. Utayampaye ubu ni sangahe?
ntabwo uri bukurire amashini kuri botike mva unkurikira imashini yanjye n'amavide bihuriye mubwiramo amavide yawe ariko se amavide numva nkubwire oroshya iki se kandi wowe imashini n'amavide sibyo njyama nzindu nawe wunzemo ubu bibaye kangahe njyama nzindutse bibaye kangahe nsebye ninde wasebye n'umugore ngenda nzindutse ninde waciye hano ababyeyi bakamukomera n'umugore wanjye njyama nzindutse ako njyama nzindutse kuko wambabariye koko ubu nawe aka kanya ubu twe turamwibagiwe nitwa papa Eric uzongera kuvuga iryo zina njyama nzindutse done pya ubyumva hakubundi kubyina mbere y'umuziki mbere y'umuziki se wigeze mbona njya mu kabari bawucurangamo ase ariko rero wa mugabo kose ndakwinginze nukajya unsebye ubundi se reka nkubaza nimba gusebwa nk'ibi bambeshyera ubyumva bikaba bibabaje ibaza imyaka ingahe nsebye papa w'abakanaka ba nyirakanaka urumva bitababaje kwigira gutyo uba wumva umwana ari kumera ate mu nda reka nze mbanze mpangane n'uriya mugore ariko siko nananibagiwe uyu wirakara uyu munsi ugomba kwishima ni kwa kundi umuntu azana ibyishimo abizaniye n'umugore we ntarangiza satani ikabyivangamo mama Eric ikintu cyo kunsebya umva se mama Eric wari uzi se ko ari amagi mbundekeye utagira ngo nubwo mba ngutunganye mba nkwanze igitenge mama Eric ngomba kukumva njyama nzindutse wanjye nimba utazi uko ngomba kwitwa ndakikwambura nkijyane nkigurisha urabizi ko ngira abakiriya benshi nitwa nde papa Eric subiramo papa Eric ikigere rero yewe ryama ndako papa Eric neza nya karakubereye neza wagira ngo se byarangiye nicyo hejuru babyitira yawe nzindutse wanjye papa Eric wanjye mbere ni hese imbere nako uraza mu musirimu inganiza ariko nk'umutayeri so uba waje ariko ibaze kwizina ry'Imana kundadara ukantungura bigeze aha ngaha jese ko nampimye koko mutware wanjye do yanda ngo mwo ubu ndavuga ngo ndinda kugupima imyaka ingahe tumaranye turyamanye ubugira ngo ndarasinzire cyangwa ngo nagusa reka wabibonye niko makwi ubu rero reka nkwereka sibyo numara kubyara reka nzakwereka ibintu nzakora ubundi ukamenya byaraturere kandi umuntu iyo yambaye neza abanza gukora iki kwiga ingendo y'abasirimu yuko yambaye iyo wambaye neza uhindura ingendo gera hariya utyo ingaruko noneho utyo ariko wenda ukiraho ibaze none nuheke reka sibyo nkakugura ka kantu k'umweru bashyiramo gutya gahita ngutwaza ishakoshi nkayikubita hano ubundi nkagufata gutya bakaba bati papa Eric na mama Eric barahise nyine genda wegere uriya mugore ntakina ushobora no gusanga imashini yanjye yateje cyamunara umva umuha ukuri nakunanira umbwire nze nkwereke izakora uraho mata ko wahuze ko mpari nawe ujya ufata bose ariko uyu munsi nkubwire nahuye n'imbwa y'umugabo imbwa y'umurizo niba ari umusiga niba ari uruhu rudafite umumaro uwuhe se kandi undi yabande njyama nzindutse agire gutya muko akura amavide ahangaha ubu nabuze ikintu mpimiramo abakiriya banjye nabuze ikintu mbaha nirirwe mushaka ahantu hose nkubitirize mushake mubure naho muboneye anyita akanampindura umusazi imbere y'umugore we ma ahubwo se nanjye ko nazanye igitenge ubu ndaza kukibona ubibona utabibona nta kintu bimbwiye ariko jyewe ikintu ndi bumukorere nuko ruriya rumashini rw'uyu munsi ntagarukura
ndayigurisha nkuremo amafaranga yanjye. ahubwo se kubuza ubuzima bayemo ubu n'umutwara imashini urabona noneho yaba wate aho kumutwara imashini wamwimiseta akajya gushaka ahandi hantu akorera. Reka nkubwire nta rugo rutunga urundi nta nubwo bamubyaye ngo umurere cyangwa ndere biriya bikobwa byatondetse mu firirizo. Ndayigurisha nkuremo amafaranga yanjye. nageze amahirwe ndakubona mbabarira mbwira oya wikwigezayo no gusoma se Asoma imbwa. akareba umusozi ubunyirukanyije umuntu w'umugore kubwira umugabo ngo yasoma nibwa koko ibyo bintu bibaho mu by'ukuri ngiye kukuregera umugore mugenzi wawe niko umuntu w'umugore araza akaneza umugore mugenzi we koko ngo njye ngo namwibye amavide ubundi se reka nkubaza nkwiba amavide njya kuyagurisha nkwiba amavide njya kuyacuruza mu kabari wayanyishyura se ariko sinjye kwishyura gute ko nta macupa yawe natwaye ko ntayo natwaye koko nta nubwo urirengagiza kuri umubyeyi nkanjye guseka se ntabwo nabyaye njyewe narabaguze nawe rero ngo urabyara 1 2 3 karera baro gatandatu abakobwa udukobwa urumva ukuntu akubita ababaza unyumvire ukuntu abantu b'ubwo bari babi ubu se reka nkubaza abo bakobwa bo narabaguze rero ikindi kubera icyo uvuga abakobwa gusa ntuvuge Eric wanjye ngiye kubyara Eric buranda twitishije kuki utamuvuga wenda barakubeshya cyangwa kazaba agakobwa yewe urumva nuko baroga agize icyaba nako reka mbigira ibanga nyumva iby'amavide tubireka sibyo aka gasima tukabanyeho imyaka n'imyaniko ubyumve ntabwo ndi umuntu wo kuba nakwiba amavide sibyo ikindi cya kabiri nimba mvuwo yampamije uzi n'ikindi amafaranga yose ngiye kuzajya ninjiza aha ngaha bayaguye paka amavide yashizemo kugira ngo nkwereke ko ngenda umuntu w'intuzo atamamuje wari uzi se kuri ya gahunda isaha amazi ageze cyakosha ntabwo ujya wica gahunda wampaye hanyuma rero hari akantu njyewe nagiye kugukoreshereza n'ubu barimo kugashyiraho ntabwo urabona abadamu abagore b'abasirimu cyangwa abagore b'abayobozi hari ukuntu iyo bambaye rya ribaya hari utuntu tumeze gutya tuba turi aha ngaha dushashagirana ni agace se kandi wagiye gushyiraho ko naje ngira ngo ngabanyirize mu mbavu ariho hanini ibyo n'utwo tuntu wagiye gushyiraho noneho n'uduke reka kubera uri umukiriya wanjye urabizi none ushatse gushyiraho ikintu bihita nk'aho ari intuza nakure ndakubwira nuramuka uyambaye ukamanuka ukavanga ukagera ipfiriye bazahita babatedera umugore wambaye rero usanga nkurikije uburyo ungana tugezweho tw'abasirimu nkurikije uburyo ungana yagiyeho mama yagiye ariko si uri muya nyoko n'umwenda bihuriye umva rata ubundi ntiwaruje kunyishyura kugira ngo wumve ko ngenda umuntu w'umugabo banzu yamuhereho mwishyura hasa ese wembwira waba warabonye kenda uzambara kuri Noheli shaboya ntabwo ndabona kubera iki se ubwo se we muri rugo urabona bahingutse ijambo mwenda n'uriya mugabo ariko mana yanjye papa wagira agasuzuguro ariko buretse gato nkwereke njyewe papa wawe ngiye kumuhagurukira ku buryo we n'abarumuna bawe azabajyana mu ishuri sharusa uramutse ubikoze usibye imana yo mu ijuru yakwiyembera njye nta kintu nakora njyewe akira dutege noneho nzajya no mu buyobozi njye gutanga papa wawe n'ikindi kandi n'uwo mwenda wo kuri Noheli uzawubona ni ukuri uzawukoze nzabikora ntakubwira ngo nzibyarira umwana dusa w'umuhungu Eric ndakubwiye ngo uzaba icyamamare ntangira umwana sheri hoye muri Tuniziya uzatsinda igitego cy'igihugu cyacu sinabikubwiye kandi Eric nkuraza ubutwari intwari ku isi yose nka Mandela kurogejera umwana wanjye sinakubwiye tuzamubyara none wahande uzi ibyishimo mfite ugomba kuramba nka Elizabeth umwami wivuga ngo umwana wanjye ngo umwami kazi azaba umwami ntazaba umwami kazi uzaba umwami nta soni uzaba umwami
Eric ntunganyiriza kino gitambaro. Ubu noneho Ubuse ntugomba kuntetesha noneho. oya kugutetesha gusa. Amashuri wumvise Akabashura bavuye ko rukuzura muri tutsi wa mugabo we. Amashuri bavuye hehe? ntabumvise ahubwo wumvise wagenda hanze n'ubabona uzumbwire nzana umupanga. Kwaye. Kware umugezi umva rusaro umva hayiwe umubyeyi yabyara abakobwa nyakugira Imana ndyama nzindutse arashaka umuhungu ababazwa nuko yabyaye abakobwa gusa ko nta shema bamuteza mu bandi bagabo. Umubyeyi yabeshye umutware ko twita umuhungu kugira abone agahenge amahoro atahe mu rwabo.